Tugire sasa dukomeze na episode ya gatatu kuri Pink Lipstick. Mize bite? Twe twasoreje, ariko murahibuka. 내가 짓고 있는 이 미소 Ngiye gukora ibishoboka byose ako kamwenyu katazigera kava mu maso yawe. Nibwo yahagaze hano yitegereza neza, abona cya gihwinini ngo ni Janga Wu yaratarataga ngo ni fiancé we, giporopoje umukobwa, kandi umukobwa barabana, ni n'inshuti magara, wambera umugore. Iko iko iko, yarabyemeye, ngira ngo baramwambika impeta. Mirana ari kureba. Hano haraza gupfa umuntu tu. 나 살아 Urakoze Janga Wu kunyeretse urukundo, 세상에서 제일 행복한 ukaba unangiza umugore wishimye kuruta abandi bose muri iyi si. 사랑해. Ndagukunda. Dore ngo aramuhobera we kimumirana ari kureba. 가은이 남자야. Kumbi niwe wari ugiye kubera umugabo Gayuni, niwe wabanje kubivumbura. Janga Wu, Janga Wu, kumbi niwe fiancé wa Gayuni. Iwe, ni gute ibintu byaba? Ni gute ibintu byaba, mana yanjye? Iwe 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 iwe, dore ngo arasohokayo nta mbaraga agifite bitewe n'ibintu amaze kubona, ukuntu bamuhiyeho ngo naze, ngo baramushaka. Yaragiye kureba noneho ukuri atarazi, akongera akibuka uburyo yamusomye mu gahanga we. Buriya bari gutekereza byinshi, ntibishoboka. 없는 거니 정말 Ibi bintu ntabwo biri kuba, ntabwo biri kuba pe. 점점 상처 Eh, turashize noneho. 굳어져가고 Sasa ari hano, telefoni 느껴져가고 wita ngo my love aramuhamagaye, kandi amaze kubona apropose umwana. Ayiwe, sinzi ko wabwitaba, sinzi ko wabwitaba, sinzi ko uyu musore wamwitaba umaze kumenya ibye. Bishoboka we, ariko cyakoze nanjye simbabeshye, umukobwa agiye muri Amerika ubwo mpita nkuraho, wasanga nawe yari yarakuyeho, avuga ati uyu mukobwa ubwo agiye ntabwo azigera agaruka. None ko umukobwa yari yarakomeje ibintu. 온다더니 어떻게 된 거지? Ubwo iki ko atari kunyitabara? Kumba iki impamvu atari kumwitaba nuko ari guhamagaza telefone ya Janga Wu, ntiyakaba yageze aha ngaha. Hari wenda yahinda ibitekerezo bye we, cyangwa yasinziriye. 분위기 깰까봐 그냥 간 거 아니야? Wasanga yageze aha ngaha ntatubangamire. 그런가? Reka mbikeke gutyo. 나 섭해. Ariko nkubwije ukuri, ndumva 여자들한테 프로포즈 mfite akantu k'umunabi tu. 평생 남을 추억이라며. 근데 이런 자리에 친구 부를 생각을 다 하고 말이야. Ubundi ntekereza ko abakobwa baha agaciro igihe cya propose. None ni gute watumira inshuti yawe ngo igere aha ngaha kandi ndi guporopoza? 우리 오빠 자랑하려고 그랬지. 집에서 나올 땐 프로포즈 Njye 받는 nashaka kukugaragaza kugira ngo bamenye umuntu ugiye kumporopoza. 나한테만 집 Gayoni we, 유가은 씨. ndashaka full attention yawe, wireba ahandi hantu. 알았지? Ndeba, sibyo? Uhita utamusoma. Eh? Yego komanda, ariko ni ukumusoma bya kijura. 나가자. Tugende. 어? Eh? Jya vuba yewe, tugende. Ahita amururaho, reka nkwereke ubundi propose iri kubowa, reka twirukanke tugende. Kumbe barakwereka Mirani aho bari bagiye guca, amushyira hano aho basohokera. Uyu aramureba, uyu ari kubareba. Yewe, buriya nta muntu uri kutureba. Gafunga amaso, aramanuka amuha akabiso. Kumbe Mirani ari kumureba. 당신 나한테 Paka Janga Wu, 무슨 짓을 한 거야? waba wamenye ibyo uri kunkorera? 이랑 약혼해놓고 Wakinnye n'umutima wanjye. 나한테 뭐 한 거야 너? Igihe wambikaga impeta Gayuni. 없어. Ibintu ntabwo bishoboka, Janga Wu. 그러면 안 되는 거야. Ntabwo wankora bino bintu we, ntibishoboka cyane. Disi karacyafite umuco, barajya kugasoma kagahumiriza kanuye. Kadukomeze, katwikomereze. Uyajya kwihisha batamubona, batambona, batambona, bari mu mapenzi bamunyuraho. Ntabwo bigeze bamenya yuko Mirani ari kubareba. Abo nabo bari kwirukanka, abaswa bari kwirukanka mu cyimbo cyanjye. Ubundi njye wakabaye ndi kwirukanka. 난 당신한테 뭐였는데 난 뭐였냐고. N'ibiki nakubwiye? Sinari nsobanuye byinshi kuri wowe. Tangiye kwibuka nyine ibyo agiye amusezeranya byahi ko umusore yavuye ku ndindagire ngo yagiye muri Amerika. Ni ukuri rwose, tubaye dukundana ukambwira ati: "Rero chéri, ngiye kujya muri Amerika," ubwo bita mbese nkimara kugupepera ku kibuga cy'indege mpita nkwikuramo. Nuko nese nabwirwa n'iki nimba iyo ndege igiye kujyamo utari buhure n'undi nawe ufite gahunda yo kujya muri Amerika kurindagira esha? Akongera akibuka mu bihe byiza byabo ukuntu byari bimeze, akongera akabyibuka aho ahagaze aha ngaho bamaze gusomanira, akongera akibuka kariya kagoryi sha baragasomye, kumbe niko kamaze kuntwarira umugabo, niko kantwariye umugabo. Yeee, ni uku urwango rutangira, ni uku urwango rutangira. Ye baba we! Akongera akibuka ibihe byiza bagiye banyuramo. Ikiwumiranye, urajya he ariko chéri? Urajya he? Nijya yibuka mbega ukuntu ubunyonyosi baburiye iwe paka janga wo. 박정훈 나 Paka janga wo, ni gute wankora ibintu nk'ibi ngibi? Ni gute wankora ibintu nk'ibi ngibi, paka janga wo? Paka janga wo yamugejeje mu rugo, ntazi ibiri kuba. Dore ibyishimo barimo. 오빠 나 오늘 평생 잊지 못할 거야. Janga wo, ntabwo nzigera nibagirwa iyi proposal, murakoze. 응 오빠 운전 조심해. Gerayo amahoro rero, nk'aya gahunda ndagerayo amahoro. Usezeye amasaha y'ijoro. Sasa muzehe ntabwo yigeze aryama iryo joro. Ni hano agiye kunywa, asanga ko kunywa ke kashizemo, aza gusuka amazi. Amasaha amaze gukura. Akiri muri saro abona umukobwa we arinjiye. 안 주무셨어요 아빠? Papa, nturajya kuryama? 왜? 정 만나고 오는 길이냐? Wari uri kumwe na Jangawu? Yego. 오늘은 Ukuri rero 프로포즈 받았어요. yamporopoje uyu munsi. Eh? 오빠한테 정식으로 프로포즈 Ye 안 했... nigeze kubimubwira ko atarigeze amporopoza. Nakumva umusore wacu ni romantique, yaragiye arabitegura. 정말 너무너무 행복. Papa, ndishimye. 이렇게 좋아? 네. Nishimye cyane, ndishimye cyane, mwumva. 그래. Byiza. 자, Ngaho ujya kuryama, burije. Yagaruka hano. 아이고 아이고 깜. Iwe nari ntwaye n'agatotsi. 아니 여태 일한 거예요? Ariko urakoresha ijoro ryose. 줄 테니까. Oya, nari ngiye kuzimya amatara, wongera uryame. Utazimya amatara. 이 나가는 것 같은데. 어, Nese Gayuni yari yasohotse, yari yagiye guhana na Paka Janga wo. 그러지 않고. 밤이라 우리한테 비키치지 않으려고 그런 거겠지. Ariwe reka nizere ko atashaka kutuderanja. 들끼리 일도 있고. Baba bafite ibyabo. 범은 박서방 참 사람이 됐어요, 여보. 그쵸? 어른 알아보고 예의 있고 반듯하고. Buriya rero uriya musore wacu Paka Janga wo, umukwe wacu, yubaha abakuru. 가은이가 남자 보고 Gayuni ni umunyamahirwe kuba barakundanye. 나나. Yaje yirukanka Rana n'indabo, ubwo aje kuratira Rana. Yewe, ageze aha ngaha aramubura, yagiye hera. Yicara hano yishimye, mana we nk'impeta baramporopoje. Arongera arireba, mana we, buriya nahaye ikimana kugira ngo we, yongera kwirukana twa tubizo bagiye bamuha. Ye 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 ye. Ni Gayoni. Kumva umukobwa wiwe uri kubwinyo ni Kiumirani, nawe yaratashye, nawe yaratashye. Amarira ni yose. Ye baba we, yaribaza. 너 어디 갔다 온 거야? Mirani we, wari wagiye he? Aramureba byose yamaze kwemenya. 몸에. Sasa yari ikote bamuguriye kare. Nyina wa Gayoni, yewe, iri kote nari nararirose, nari nararirose. 빌려 입는다? 왜? 빌려 입기는? 아 결혼식 끝나면 이거 Iri waritera jya ditera 어? ngo nzarisubize nyuma y'ubukwe. 바꾼다고? Ndabizi uzaritanga kugira ngo baguhe amafaranga. 나 했더니 빚이 얼만디? 아네 오래비 결혼시키려고 이 집으로 월세 Erega twakoresheje amafaranga menshi kugira ngo dukodeshe ahantu nk'aha ngaha, urabizi. 몰라? Turimo umwenda munini. 큰 집으로 이사를 왔겠냐? 어차피 새언니 들어오면 다 뽀록 날 건데 뭐. 그때는 그때고 Ubundi erega Gayoni azamenya yuko inzu tubayemo atari iyacu. 결혼하기 전까지는 Kugeza rero ubukwe bubaye, 그래도 우리가 사는 것만큼은 사는 tugomba gukomeza kwishushanya ko turi abakire, tubayeho neza, 좀 해야지 네 오래비가 길을 안 kugira ngo turinde ishema rya musaza wawe. 지. Umve. 근데 언니 Nyine ubitekerejeho ku rundi ruhande, uyu musore Paka Janga Wu, impamvu agiye kubana na Gayoni ni ukubera ubukire bw'iwabo. 새언니네서 큰 아파트 사준다고 분가시켰는데 Ariko ndagira ngo nkubitse ko umuryango wa Gayoni wemerewe kubagurira inzu. 했다고 우기는 거예요, 엄마? 너 저 사돈 댁에서 Okay, nimba ababyeyi babo rero bagiye kubagurira inzu, 분가용으로 아파트를 사주면 none iyo mitungo ninde izandikwaho? Ninde izandikwaho? 아 당연히 저 새. Niwe, niwe. 어. Yego rwose. 근데 나 Ariko uriya mukobwa n'abana natwe 가 가네 azadufasha 집으로 이사를 가게 되면 tugende twimukira ahandi hantu hanini cyane. 고야. Amazina nitumara kuhimukira azaba yanditswe ku mitungo yande? 엄마나 오빠. Ahari wenda birashoboka ko ari wowe cyangwa musaza wanjye. 아 역시 Ye mana yanjye, wenda arahira. 우리 엄마 머리 굴리는 데는 Uzatsindira umudari wa zahabu. 아무도 못 쫓아가. Mbega ibipangu ufite! Kumbi gahunda iri kumwemo na nyina. 뽑아낼 게 있으니까 길을 쓰는 거지. Ih, hari ikintu tuzabyungukiramo. 우리 아들 오냐? Reba umwana wanjye, uncle. 아직 안 잤어? 허서방도 출장 갔어. 여기서 잘 거요 나? 근데 Ibyo ni ibiki? 예? Uratekereza iki? 가한테서 Umuryango wa Gayoni wabinyoherereje ni ikote. 마세요. Akoma nawe bikabye. 아이고 알았어 알았어. Ntuhangayike. 같이 말어. Ndabizi ntihagire ikintu na kimwe kiguhangayikisha. Ni mushiki we, isasa yaratashye. 바람 쏘일 거면 안 온다고 전화라도 해주지. Bakaba bampamagaye nimba ari aho wari ugiye, nakomeje kuguhamagara ariko reka nyeke ntabwo wigeze ubyumva, ntabwo wanze kunyitaba. 들어보니까 어때? 옛날 생각 많이 나지? Sasa yatangiye kumuratira uyu nguyu, ibitekerezo biri kure. 향기 좋. Mbega ukuntu izi ndabo zihumura neza, ni naturelle. 오늘 Bwa nyuma na nyuma 프로포즈 받았. yamporopoje uyu munsi. Umva kumushinyagurira we, mva kumushinyagurira. Maze iwe yongera areba iminwa ye, uzi ko yansomye iwe iwe, yaje kuratira udashaka kubyumva. 우리 오늘 처음으로 진한 Uzi ko noneho bya nyabyo twasomanye we ku nshuro ya mbere. 키면 진도 너무 느리지. Yatangira kumuratira, ariko ari kuribwa mu mutima, akongera akibuka ibihe byiza bo bagiye bagirana, do akabyibuka. Naba ntashaho kuvuga ngo ni ubwa mbere musomanye, uzi ngewe, uzi inzoga twanywaye. Do uyu ari kumuratira ngo mbese ya nyayo ya mbere, uzi ibizo twasoma. 떨려서 Nanjye nawe mfite ubwoba. 모르겠네. Ntabwo nibuka uko byanagenze. Ye? Ako uzi ko ce ibyishimo byaramutwaye, arinda asinzira. Uyu nta bitotsi yigeze abona, umukobwa nk'ici nka nige. 그 박정우가 네 남자네. Kubera iki Paka Janga we yahisemo wowe Gayoni we mu bantu bose? 네가 사랑하는 사람이 박정우야? Kubera iki Paka Janga Wu ariwe muntu wakunze Gayoni? 어떻게 해야 돼? Kubera iki kano kanya? Eh? 나 어떻게 해야 돼? Nkora iki? Ari kwibaza kubera iki Paka Jangawu ari we yahisemo. Bwarakeye. 안녕히 주무셨어요? Mwaramutse. 엄마, 라니 못 봤어요? Mama, ugeze ubona Mirani? 라니를 왜 나한테? Kuki uri kumumbaza? 둘이 같이 잔 거 아니었어? Ntabwo mwaraye mu cyumba kimwe? 왜? Mirani byagenze bite? 보니까 없어졌어. Igihe nabyukaga nasanze yagiye. 그 아침부터 Ko se iki gitondo yaba yagiye hera? Kombe Mirani hari aho yaje kota izuba rya mu gitondo ku ka vitamini D. Ntabwo ashaka vitamini D, ahubwo nuko ashaka umwanya wo gutangira kwitekerezaho, kongera akibuka ibihe bagiye banyuranamo. Eh! Akibuka ubuzima bagiye banyuramo, ukuntu babaga bagiye kuryoshya. Eh, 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 eh. Umusore sha, umusore iri hano yabonye hari uri kumuha ikiganza. Paka Jangawu, Paka Jangawu caye hano. Yagiye kubona abona hari umusore ariwe Paka Jangawu. Kumbe yabyimajinaga. Eh? Paka Jangawu narebaga ari hehe? Tangiye gusara, tangiye gusara. Nyamara umusore ko bamutwaye, aramushakaho iki? 결혼한다고 사표 내고선 정시에 출근이에요? 인수인계 전까지 Sasa barakwereka Paka Jangawu ari hano. 아직은 예서 직원이잖아. Erega nubwo ngiye kugenda, ndacyari umukozi w'aha ngaha. 야, 처갓집이 썬 어패럴이라고 회사에 소문 파닥에 났어요 벌써. Ariko ibihuha bitangiye kuvuga, ariko kubera ko ngo uri umukwe wa wiriya kampani yitwa Sun Apparel. 그래? Nibyo koko giye. 눈치요. Abantu bose bagutangiye kukugirira rero jalousie. 자식들 행운 뭐 아무나. Ntabwo ari buri wese ugira amahirwe nk'ayo ngayo. 너 한진애비나 좀 해라. 예? Ese mwana wazambera abazanyambarira? Yari hano hari uwo yabonye, hari uwo yabonye. Kimu Mirani amubonye hano, atangira kwisetswa. He, yagwa mu kantu. Ibirangiye hari uwahageze, ni boss. Mwaramutse di. Ariko wagira ngo ni bandi bari kumwe no mwishywa we ndetse n'umwana we DJ Nzari. 어떠냐? 방황 Bakunze ofisi yawe sha. 아주 훌륭한데요? Eh, ni nziza. Yamuzanye nayo mu kazi. 서지한 거 아무도 모르니까 회사에서 너도 입 조심해. Rero nta muntu n'umwe uzi ko uriya DJ Pasi ari umwana wanjye rero. 네. 직원들이 출근했을라나? Reka tujye guhura n'abakozi. 네. Agiye guhura n'abakozi, yinjira hano. Sasa ndagira ngo urebe ahantu uyu DJ Nzari akorera, ni naho ka karumuna ka Gayuni, ariko ka Yanga Yuni gakorera. Ni kampani itandukanye n'iya papa we. 인사들 하지. Mwese nimumusuhuze. 이 친구는 뉴욕 백화점 Uyu bamwita Director Ha Jaebam 총괄팀에 cyangwa DJ Nzari. 있다가 이번에 우리 백화점 기획팀 총괄팀에 있다가 이번 Aje gukora introduction ku muhungu. 하지. 이 친구는 뉴욕 백화점 총괄팀에 있다가 Ati yahoze ari general 하지. 이 친구는 yahoze ari general manager 뉴욕 백화점 총괄팀에 있다가 muri department ya New York. 이번에 우리 백화점 기획팀을 이끌게 Rero agiye kuyobora n'ahangaha department store 된 하재범 본부 planning team. Uyu baramubonye. 가 Ni byiza guhura nawe. 함께 일하게 된 Njye banyita Director Ha Jaebam. 하재범 본부장입니다. Ngiye kuzajya nkorana namwe. Jaebam atangira. 아, 그리고 제 스타일은 자유주의입니다. Rero ethics zanjye muri business ni ibintu bisanzwe. 여러분들 출퇴근 시간 구성 없이 자유껏 Ndagira ngo nzabapange amasaha yo gukora, ntabwo nzabazirikira ahangaha. Uyu aramukandagira mu kinga. Uzi ukuntu nzi ko nkoresha abakozi ahangaha? Aramukandagira, aje koroshya ibintu. 본부장 Leta ha komeza, aramukandagira. 자유껏 능동적으로 하되 Nimukore neza rero 반드시 체크하도록 하겠습니다. nzajya nkomeza mbasuzume, ndebe ko muri kwitwara neza. Yamukandagiye. 육수 와서 좀 Rero hari utuntu twinshi yagiye yigira muri Amerika rega. 한 알아서들 잘 처신해 주리라 믿어. Rero ntegereje ko buri wese azitwara neza. 잘 부탁하네. Ngiye kugusigira ubuyobozi. Uyu hari bogari yabonye kimwe, ndarobye, ndarobye crush. Uzi ko director wanjye se aba crush? 저의 노트북 서비스 센터 Mvanye ne laptop. 격있는데 제가 Bakomeza kubikurikirana, nyakubahwa umuyobozi mushyashya bazanye. 아주 잘 고치는 줄 알고 있거든요. Hari umuntu nzi rero uzi gukora amakompiyuta meza neza. 드리겠습니다, 본부장님. Reka manza ni introduce director hawe. 일주일 전에 Njye banyita Yuyanga Yuni. 대학생 인턴십 프로그램에 참가하게 된 Ngenda umustajeri ndi 유영 kurangiza kaminuza. 그래요? Okay, iyo laptop naje nyigusigire, njye kuyinkoreshereza. Ubwo laptop ajya gukoresha ni iyande? Ni iya Kim Miran, ubyibuke. Yatangiye kwibuka uko byagenze. 여기 Laptop kugira ngo yangirike. 잘해요. 이거 정말 저 Nyine indege yakubise dodani, ikawa igwa muri laptop y'abandi. 거기 Ye 사진 Yanga Yuni we, 파일 살릴 수 있나 좀 알아봐요. uza kumenya niba amafoto yari ari muri iyo kompiyuta yaza kugaruzwa. 꼭이요. 중요한 사... Bakora icyo bita data recovery. 네, 알겠습니다. Cyane rwose, ndaza kukubariza, ndabizi ko ari abahanga. Ubwo bahise bamenyana. Uze director akaba ari na crush wawe. Nta kintu cyiza nk'icyo ngicyo. Yaje yirukanga we, bemeretse yatwaye mashine ya Kemirana, agiye kuyikoresha. 우리 본부장님. Mana yanjye, director mushyashya ni bogari yewe, ntabwo wabyumva. Ikibazo ko ku bantu bari kuvuga crush wawe uraza ukwenyegezamo umunyu, umva. 예. 근데 너는 왜 우리 본부장님 노트북을 Ninde waguhaye uburenganzira bwo gufata kompiyuta ye? 그렇게 낼름 채가? 우리는 가만히 있는데. Mu gihe twari nta mahirwe tugiye tubona. 기회는 쟁취하는 자의 Umva, bajya bavuga ngo ujye ufatirana amahirwe. 것이다. 이런 말도 Nutagira ubwenge Imana izaguta. 있잖아요. 기회가 올 때 얼른 잡으셔야 Rero amahirwe akomanga rimwe, ugomba guhita uyafatirana. 그건 Ntutenguhwe. 고쳐서 본부장님께 갖다 드릴게요. Kuba mfite laptop ya director iri mu biganza bya nyabyo, agiye kuyikoresha. Nyine nibwo akigera muri uyu mujyi, nta bantu benshi azi bizewe. Sasa barakwereka Janga Wu ari hano. Kobwa yaragiye ajya mu karesitora kari hafi y'aho bakorera, iramubona. Kobwa twari tutarahura akigera muri Koreya, yaje kumureba, barakubitanye, bagenda no kuganira kandi ijoro ryahise yamubonye ari kumuporopoza, ari guporopoza undi mukobwa. 입간을 하시고요. 옆에 레몬즙이 있죠? Tugore kwa kuno sasa. 을 넣어주시면 새우에 Iyo hari ibyo ari gukora. 빚을 수가 있어요. Menya ari kwiga guteka. 갑자기 찾아와서 Tunguwe no kumbona. 놀랬어? 어. 저거 Ntunguwe gakeya. 그동안 연락 많이 Nagerageje kuguhamagara inshuro nyinshi, 했어. ndetse nanakwandikiye email igihe nazaga. 미안하다. Nyihanganire. 여러 가지로 정신없이 바빴어. Nari mpuze. Wari uhuze. Uhuze uporopoza abandi. 뭐라 보고 싶고 Ariko nyine nari mpangayitse kubera ko nari ngukumbuye. 내가 나 Batangiye guhamagarana sasa. 먼저 얘기해. Ehe, mbwira, wanshakiraga iki? 야, Oya, wowe banza umbwire. Nawe yaramuhamagaye ati Janga wo nyine. 뉴욕에 있을 때 생각난다. Ndibuka ibihe twagiranye muri New York. 어, 이렇게 뭐든 텔레파시가 통하는 Ibyo twari tumeze wagira ngo buri umwe yararemewe mugenzi we. 물건 짓고 Hari ibyo twaguraga, 약속한 것처럼 tukagura ibintu bimwe ku isoko, 같은 색 옷 입고 tukambara ibara rimwe. Ako kantu, uzi ko nari abaromantike we. 때 Ibintu byari bimeze neza muri New York. 네. Byari bimeze neza rata chérie. Atangiye kumwibutsa ibihe bagize. 무슨 일로 온 거야? Kuki ubundi uri muri Koreya? 공부는 어떡하고? Amasomo yawe bimeze bite? 어, Oh, Koreya se? 그냥 잠깐 나 Nari nje kubasura. Ntabwo yigeze avuga ko yaraje mu bukwe bw'inshuti ye. 혹시 보고 싶어서 견딜 수가 Nari makumbuye cyane ku buryo ntari bubyihanganire. 당신 한국 가서 휴대전화번호도 바뀌고 Wagiye nawe muri Koreya uhita uhindura nimero. 또 없고 많이 답답했어. Yari byarandakaje kuba ntaguhamagara ngo tuvugane, niyo mpamvu naje. 당신은 그동안 어떻게 지냈어? Ese ubundi wari umeze ute? Wari umeze ute? 사표 내고 다른 일 좀 Ka kazi nakoraga rero nakavuyemo. 준비하고 있어. Ndi gutangira akazi gashyashya. 다른 일? Ubwo uri gukora ibikira? 어, Nk'uko ubizi, 뭐 이것저것. ni ibingibi na biriya, ntabwo nyine mpagaze hamwe. Tangira kumwiba amakuru, bagiye kuba director cyangwa wowe. 당신 난 솔직히 Nashakaga kumenya uburyo umeze, nta kindi, none ndabibonye. 당신이 나한테 했던 말 Ese koko ibyo wambwiraga wari ukomeje? 그거 진실 Ugeze aho ngaho ujya umenya rero hagiye gutogota tu. 그거 진심인 거지? Urukundo rwacu rwari urwa nyarwo, sibyo? Kandi ubwo yarayaporopoje. 미란아, Mirani we, nsubiza. 당신 난 믿어도 되는 거지? Ubu nakwizera? 그냥 그저 바빠서 Ntiwabashije kumpamagara kubera ko wari uhuze, sibyo? Mwizere, si uko wari uhuze. Atangira kurira, yamubwira ati: "Impamvu naguhamagaye ni uko nari mpuze." Kandi shabugenga yarahuze ari guporopoza. Akira, akira, wihanagura, ya romance yaragiye. 눈물 닦아. Ihanagura amarira, ihanagura, ibyo birakureba, ufite amaboko, byikoreshe di. Ako kanya telefoni. 어, 그래. Allo? 알았어. 그만 들어갈게. Ndaje mu kanya. 어떡하지? 회사에 Nyihanganire, 같은데. ngiye gusubira muri ofisi. 많았어. Ntabwo ariko wansubize janga wo, nsubiza nkwizere. 무슨 얘기가 듣고 싶은 건데? Ese ubundi urashaka kumva iki? Mbwira. 뉴욕에서 했냐마? Ibyumvo nari ngufite muri New York. 그건 몰랐니? Kuki ukomeza kubibaza? 당연히 진심이지. Rwose byari bya nyabyo. 사랑하니까 Nari ndi kumwe nawe kubera ko nagukundaga. 내가 모르겠어? Ntabwo wari ubizi? 그럼 Cyangwa ubu ngubu 지금은 어떤데? ni gute unyiyumvamo? Aha, ako kantu. 지금도 날 사랑해? Uracyankunda? 뉴욕에서처럼 By'ukuri, nk'uko wankundaga muri New York? 아직도 나 사랑해? Uracyankunda? Musubize se musore, musubize turebe, musubize turebereho. 그래, Yego. 사랑해. Ndacyagukunda, ngaho ndacyagukunda, ntabwo rwigeze ruhinduka. Kandi nakubonye ijoro ryahise upropose umukobwa, ntiyabimubwira. 있어주고 싶은데 Ndashaka kubana nawe. 회사에 들어가 봐야 돼. Ariko reka nsubire muri ofisi, baranshaka, akazi kagomba kuza mbere. Amusigira business card: "Ngaho nimero yanjye urayibonye, uzampamagare." 요즘 외근이 많아서 오늘처럼 무작정 회사에 찾아오면 만나기 힘들 거야. 다음에 보자. Tuze kubonana rero, ndagiye janga wu, hey! 전화할게. Koko ndaza kuguhamagara, ntuhangayike, ndaza kuguhamagara. Yewe, uze kumpamagara rero. Urabona nyine ko ari amasaha y'akazi, mbe nsubiye mu kazi. Amusigiye umuswaro ndetse na nimero, bazamuhamagara. Uyu muswaro awukoreshe yihanagura amarira sha. Aye, ngaho mbwira ko uyu muntu wavuga ngo uracyamukunda, kongera akibuka propose ijoro ryahise gayuni. Ye baba we, nta kindi yarengejeho nyine, yaragiye tu, yaritahiye. Umukobwa ni Kim Mirani. Ariko aba diaspora ndabasuhuje, mwumvishe gahunda bafitiye. 결혼은 가은이랑 하는 당신랑 Ndagira ngo mbe amagambo sasa y'umukobwa yagiye yibaza, kandi koko nawe wagakwiye kuyibaza niba ufite gutekereza ko koko bya nyabyo, utarahumishijwe n'urukundo. Ndayibaza. 박정우 Janga wu. 날 사랑한다면서 Ese ubundi ngomba gutekereza iki? 결혼은 가은이랑 하는 당신 Niba uri kuvuga ko unkunda 랑 ariko ugiye kubana na Gayuni, ntekereza iki? Ye, ese koko urankunda cyangwa wabivuze kugira ngo unyikize? Ne kuva yagera muri Korea, amarira ni amarira. Tugaruke hakuno sasa, hari imodoka yahageze. Imodoka ya Gayuni turayizi, banza arayifunga. Hariho abandi bana. 아, 건성건성 말고 팍팍 문질러 닦어. Sasa yaje gusura kwa nyirabukwe, bari gukora amasuku. 오는 건지. 저, 올 시간 다 되었어. 저, Bashobora kuba bageze ahangaha. 봐봐, 응? 아, 몰라. Kira vuba yewe. 몰라놨지. 우리가 왜 이래야 되냐고. Niba gahe nagiye kuza ahangaha, ubwo se ni iyihe big deal irimo? 한 집 더 살 텐데 뭐. Erega n'ubundi agiye kwimukira ahangaha. 뭔 집구덩인지 다 알게 될 텐데. N'ubundi kuri kose azakumenya. 눈 가리고 아웅이잖아요, 이건. Ntabwo reka wakomeza gushyira umwanda munsi y'umukeka 아이, 그 ngo 참, ntuzamenyekane. 들어기 전에 저 한바탕 대청소 할 참이야. Ubwo rero ibyo biranyibutsa yuko ugomba gukora isuku mbere yuko agera ahangaha. Mbibutsa gahunda iri ahangaha. 역시, 어, 나야지. 나. Ibintu byose bigomba kuba bimeze neza. 내 앞자락은 더러운데 네 앞자락은 깨끗이여라. 그러면은 그것이 씨가 맥히겠어. Reka 고마. ntabwo namukritika mu gihe nanjye ubwanjye ntari shyashya. 며느리 시집살림 시키시고. Ese ubundi uri gupanga kuzamutoteza kugeza ntaryarera? Ni kuzamutoteza igihe kingana giti? Bivuze ngo iki? 왔어, 왔어. We, barahageze, barahageze. 이 왔냐? 응? Turaje, turaje. Bari mu masuku, batangira gutsiba ibintu byose, bya bisorori bitameze neza nyine, bitagaragaza 오메 오메. Mana yanjye we! Gitare we, ibi ni iki? 맛있겠다. Ko ndeba bisa neza. 네, 어머니 드셔보시라고 좀 가져왔어요. Nabikoreye muri rya shuri nigiramo guteka, aryo nari nabazaniye. 이것을 다 네가 만들었어. Yewe, niwe wakoze ibi byose? 세상에나. Yesu we, we udakoraho. 드셔보세요. Jangahi, akira nawe. Mushiki we yitwa Jangahi. 이건 세롬이 주면 잘 Ibi rero ni ibya Sayeromu. 먹을 거예요. 애들 먹기 좋으라고 맵지 않은 Nakundaga kurya isosi kera nkiri umwana, 소스 넣었거든요. itarimo ibirungo byinshi. Rero nawe niyo namukoreye. 우리 세롬이 거까지 챙겼네. Mana yanjye, udatekereza Sayeromu. 고마워요. 잘 먹을게요. Wakoze kubw'ibiryo uzanye we. Buretse, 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 ngiye kubifata kano kanya. 한테 보이고 우린 나중에 Waretse tukaza kubirya nyuma 먹어야지. mu gihe cyangwa ubu turi buze kuba turi kumwe. 이거 식은 맛 없어요. Oya, tubirye kano kanya bigishyushye. 그러니까 지금 Byakonje ntabwo biba biryoshye. 야가 야가. 아, 벌써부터 남편한테 그러면 안 되지. 만난 거 있고 좋은 거 있으면 Oya, ariko ntukitware gutya. Iteka ryose ujye uhora utekereza ku mugabo wawe mbere y'ibindi byose. 남편이 우선이요. 이? 남편은 이 하늘이고 Rero umugabo ni nk'ijuru. 이 물이란 말이요. Umugabo ni uwawe, 해야 돼. agomba kuza imbere y'ibindi byose. 엄마 일장 녀석 또 나오신. Ese mama, ugiye gukomeza umuhe speech ndendera? Rata tubwire mwana, twirire. Ni Jangahi. Okay, sawa sawa sawa. Ibi rero reka tubishyire hano. Ndetse barakwereka wa musore wacu Ingenzari. 좀 보여주시죠. 예. Hari aho yageze hano, hari gitari nyinshi. 야! We! 형! Jebumu we! Yo, igihe kirekire tutabona nawe. Ari kugenda anyura mu maniga ye, ntureba? Nari ngukumbuye, nari ngukumbuye we. 어디로 어디로? 야, 어. 근데 Ese mwana, hose unari hehe? Tada! Hosuna we! Kumbi nari ko Hosuna ari umuntu, kumbi ni cya gitari. 오빠와의 마지막 밤을 잊진 않았겠지? Ntabwo wigeze wibagirwa ijoro rya nyuma twari turi kumwe sha, uracyari wa wundi. Ndetse umusore uranga yikundira umuziki. 안녕하세요. Hello. Yaje gukanikisha sasa. 본부장님. Iyi laptop rero ni iya director, agiye kuyivuga. 아니, Oya, yihagararaho. 좀 잘 좀 Iyi 고쳐주세요. mashini yanjye wayikora 잘 살릴 수 있나 신경 좀. ndetse ukanagarura amafoto yari arimo. 아니야? Yewe, mpa akanya gato yankwerekesha, mpa akanya gato yankwereke. Ahubwo se buriya nta mutekinisiye tuziranye ngo muhite mutwikira? Tekinisiye b'iyi minsi se shaho kuba wariryamyeho. 선배, Twikomereze. 레이든 누구예요? 아, 한 명만 하던데. Ese wa mukobwa ameze ate? 왔을 때 잠깐 만났던 여잔데 Ni umukobwa natetaga igihe nari ndi muri training muri New York. 여기까지 찾아왔다. None yaje ahangaha aje kunshakisha abantu. 잠깐 연애한 거 가지고 We yaje no ku kazi kawe. 회사까지 올 정도면 아, 좀 그러네요. Nyuma y'urukundo uvuga ngo rusanzwe, ngo mwahuye, 결혼식 aza kukureba ku kazi kawe. 만남았는데 어떡하시려고요? Kugira ngo mwibutse yuko ubukwe bwawe buri hafi aha. Ubwo ugiye gukora iki? Ni inshuti ye, umwe mu basore bazamwambarira. 이렇게 솔직하게 얘기해야 맞는 건데 Ikintu gizima ngiye kumubwira ni uko ngiye gushaka umugore, 말이야. kugira ngo atazabwanuka ibintu byose akabishyira ku karubanda. 아닌 말로 결혼식장에 나타나 아찔한 순간 Sha, umukobwa uturutse muri New York hirya muri Amerika. Aje hafi y'ubukwe bwawe. Sha, nta garantie naguha yuko atazangiza ubukwe bwawe, azabwangiza tu. 해야 돼. Ibyo ntabwo bizigera biba uko byagenda gute. 작정이에요? None ubwo ugiye gukora iki? Agiye gukora iki kugira ngo uyu mukobwa Kimumirani atazamwicira ubukwe bwe? He! Yaje hano aza kubyina mu buryo bwo kwimara agahinda. Ntureba ariko abandi bana n'undi ni ukwita agenda agahita agura cya mumbimba kinini, atereka nze nyiture agahinda kanjye sha. Yaje kubyina. 날 사랑한다고? Kongera akikamubwira ati urankunda? 거짓이었어. Urankunda, ariko amagambo yawe meza ni ikinyoma. 인정하고 싶지 않게 Mirani, nicyo gihe noneho uhure n'ukuri kwa nyako 아무것도 아니었어. ko ntacyo wari uvuze kuri we, nta n'icyo uri cyo kuri we. 박정우, Byanga wowe. 네가 감히 날 가지고 놀아? Ni gute koko wanyangiriza ubuzima bwanjye? Tekereza ko noneho nzabivamo nkagenda. 그거밖에 안 됐다는 거지. 반드시 후회하게 해줄 거야. Nzakora ibishoboka byose wicuza ibi ngibi, kandi uzaguma uri uwanjye, uzaguma uri uwanjye. Tugaruke hakuno sasa, hari uwaje kugura telefone. 이걸로 할게요. Ndaza kugura iyi ngiyi. Yaje kugura telefoni. Gayoni. 폰 마저 장만하신다고 나가셨어요. 엄마도 참 홍수에 너무 신경 쓰지 마시라니까. Sasa nyina ngo hari ibyo yagiye kugura mu by'inkwano. 입장에서 신경 안 쓰실 수 있겠니? 기아디 귀한 첫 딸은 혼사인데. Ntuhangayike rega, n'ubundi niwe mukobwa w'igikundiro afite. 아마 너 아침부터 어디 갔어? Ese mu gitondo wari wagiye hehe? 자, Yageze yasanga mu rwayi ahageze, iyi telefone ni iyawe. 아침에 너 없는 거 보고 Nyine nyuma y'uko ubuze 당장 휴대폰부터 사야겠다고 생각했어. nahise menya yuko ukeneye telefone. Kumbe telefone yaguze ayiguriye umukobwa. 뭐 이런 Nta mpamvu rega. 내가 답답해서 안 되겠더라. Oya, nari mpangayitse. 또 돼. Wowe uyikoreshe. Amuhaye telefoni. 1번은 단축번호 2번으로 해놨어. 1번은 네 애인한테 양보할게. Nimero yanjye rero iri kuri speed dial. 어, 오빠. Yego sweetie, ngo iki? 어, 잠깐. Reka mbanze mubaze. 나 Rana we. 오늘 우리 오빠 Urahari kugira ngo uhure 소개시켜줄게. na Jongo Wu uyu munsi? Ndagira ngo wumve sasa, umva noneho kwa kundi uba wifite nk'ikibyimba, umuntu akaza akajonga mugende we, arampamagaye. Sweetie. 어, Reka mbumase, reka mubaze. Mirani we. 오늘 우리 오빠 Uraza kuboneka 소개시켜줄게. ngo uze tujye guhura na Janga Wu uyu munsi? 시간 돼? 아, Iri joro. 드디어 보게 되는 거야. Bwa nyuma na nyuma ngiye guhura nawe wese, nategereza. 오빠, 그럼 이따 봐. Turaza kubonana rero. 6시? Saa 12. Hehe bagiye guhurira mu mazimwe kwa Jean Paul. Sasa bagiye kujyana Mirani bahure na Janga Wu. Biragenda bite rero? Reka tujye tuyihinira ngaha, reka nze dukomeza n'izindi episode. Yari Pink Lipstick, ndetse wumvaga yari Bingo. Série yaryoshye we. 우리 오빠한테 여자.